Reka twongere tubahe ikaze nshuti bakunzi bacu mu dukuri cyatandukanye muri rero twizere ko mumeze neza cyane. Tubahe ikaze muri aya makuru agezweho mu ikipe ya Rayon Sports, akaba ari amakuru agiye kugaruka ku bikorwa bitandukanye bizakorwa muri iyi ekipe. Se wamaze gukora subscribe ahangaha, niba utarayikora tereka kugira ngo tujye tubana umunsi kundi, like na share aba ari ingenzi. Rayo Rayon Sports TV, niba utarayikora ubanze uterekeho, hanyuma tubone dukomezanye ibintu bigende fresh sana. Tugiye kwinjira muri ekipe ya Rayon Sports, harimo byinshi umukunzi yakeneye kumenya. Icyo usabwa ni ukumva iki kiganiro ukacyumva kugeza kirangiye kabisa, nta munota n'umwe ugucitse, kugira ngo uze gucyura full package, uze gucyura full reloaded. Hanyuma kabisa ikindi nyuma y'ibyo ngibyo, ubibwiye gukora kuri like, share igitekerezo cyawe ku nyoro na katugiye kuganuraho rwose. Ndaza kwangi hayi ikaze, hanyuma ngiye mubana umunsi kundi ahangaha nitwa tuyishime Gilbert. Nizere ko icyumweru cyanyu cyagenze neza cyangwa se kiri kurangira neza, ariko niba batari nuko nguko bimeze rwose, turihangana kuko indi weekend wenda bizagenda neza. Ariko ntekereza ko umukunzi wa Rayon Sports wese ahari uyu munsi ari mu bicu ameze neza. Mfite ingingo zigera kuri eshanu tugiye kuganiraho, turaza kwenda tuzi developa cyangwa se turaza kwenda tuzikuza tuzisesengura, tugenda tureba akantu ku kandi. Niyo mpamvu ndaza kuba nkeneye ibitekerezo byanyu, kuba wamanukaya muri comment ukaza kutubwira uko ubyumva, tukungurana ibitekerezo. Birafasha cyane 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 mu kubaka ekipe ya Rayon Sports twifuza. Hari ibitekerezo, hari ibyifuzo byanyu bitandukanye tugenda tubona kandi tubigezaho bikwiriye kujya. Ntekereza ko rwose mu minsi mike icyifuzo waraduhaye ubu uzakibona nk'itegeko. Hari nk'uwatubwiye ko ngashaka ko bakora jezi z'amafaranga make ariko zisa n'iza ekipe. Nk'icyo gitekerezo rwose naraye nk'idepoje muri ekipe ya Rayon Sports soon as possible. Muraza kubona icyo twita feedback. Hanyuma reka twihute dukubite tubangura dukyamura. Iyo ngiye gukora ikiganiro cya audio, murabizi ko njyewe ntago mpagarara, ndirukanka cyane ingingo zitandukanye tuzidevelopa, ariko twihuta ku buryo nta segonda ryo kugoheka. Ibikorwa bishya birakorwa muri ekipe ya Rayon Sports muri iki cyumweru twerekejemo, tuzatangira kuri uyu wa mbere. Ibyo bikorwa n'ahandi wabyumvira, n'ahandi wabisanga uretse ahangaha kabisa. N'ibikorwa bitandukanye kuva ku munsi w'ejo kuwa mbere ukahindukagira kuwa gatanu w'igitaha, hazaba hari ibikorwa byinshi. Abanyamupira tuzaba duhishiwe byinshi, cyane ko twamaze kubona ko muri Rayon Sports hamagawemo abakinnyi batatu muri ekipe y'igihugu Amavubi. Uwo ni Kevin, uwo ni Haji ndetse na Ombolenga. Abo ni abakinnyi ku ruhande rwacu cyangwa se ku gice cyacu bitatuma duhagarika shampiyona, dushatse twakomeza gukina imikino igiye itandukanye, kuko Rayon Sports ni ikipe yatsinda uwo ari we wese, wateva umukinnyi wese waba ubura. Ariko mu byo duhishiwe turaza kumenya muri iki cyumweru n'izo gahunda zose zirimo. Hanyuma muri iki cyumweru kandi ikindi kintu turaza kumenya ni itariki ya Assemblée Générale. Itariki ya Assemblée Générale muri iki cyumweru bitarenze turaza kumenya itariki izaberaho. Ntabwo ari itariki gusa turaza kumenya, ahubwo turamenya, turatangira kumenya ngo ninde uzayobora ikipe ya Rayon Sports. Ejo bundi nakoze ikiganiro mbabwira abantu bashaka kutuzanira muri ekipe, harimo abitwa ba Kayisire ngo bakaza bakuguramo imigabane. Ibyo ngibyo turaza kubigeraho. Hari n'andi mazina y'abantu bagiye batandukanye ngo bicaye biteguye, bafite nk'amamiliyoni ijana ngo biteguye kugura shares muri ekipe ya Rayon Sports, cyane ko bumvise ko igiye kuba nk'ikipe ya kampani. Ariko mu nama ziba muri Rayon Sports abantu batazi ni uko bamaze kwicara bakemeza ko cyangwa se bakanzura bo ko ku giti cyabo ku bushake bwabo. Abantu niyo havuga ngo hagiye kugurwa imigabane, abazayigura n'ubundi ari abantu basanzwe bari hafi y'ikipe ya Rayon Sports, ari abantu bazihitiramo especially bazi umupira, bazi gutegura. Nituvuga bazi umupira, uyu munsi wa none umufana wa Rayon Sports uri ku Nkombo, Nkombo district, tubasuze cyane baraduhamagara. Umufana wa Rayon Sports uri Karongi, uri Nyamasheke, uri za Gatsibo byo ngiyo, uri za Nyagatare, uri mu karere ka Huye, uri za Rusizi, uri za Rubavu, uri za Rutsiro, aho uri hose mu gihugu, uri n'i Kigali, buri mufana wese bamutunguye bakamaza ngo Rayon Sports uyu munsi bayihende, ntekereza ko byibura abareyo ku ijana hafi mirongo inani bashobora guhuriza ku muntu umwe. Niyo batahuriza ku muntu umwe n'uwa kabiri bavuga nawe bakwenda kumuhurizaho. Mini ziko uyu munsi wa none nubazanira undi muntu utari uwo ngubu ubwabo bahitamo, uraza kuba ubaroshye n'ubundi ntacyo uraza kuba ubafashije bo ku byishimo byabo. Baravuga ngo dukeneye runaka, bityo n'abicaye rero baricaye bakora inama ibanziriza Assemblée Générale, cyane cyane abicaye uyu munsi
n'abantu bari muri ekipe ya Rayon Sports, nimvuga abantu bari muri ekipe ya Rayon Sports uyu munsi, uze kumva aba ba Roger, wumve ba Adrien, wumve banamenye Patrick, bura banamenye baracyahari, wumve bangabo, hari abagabo tuba tutaza amazina yabo, wumve za Skol, Skol kabisa, wumve uturere twa Nyanza, abo bose baricaye, baravuga ngo Rayon Sports umuntu kwe kuyifata ninde, ko twebwe RGB yamaze kuduha go ahead ngo twiyitiremo umuyobozi uzayobora Rayon Sports. RGB tegereje ko Rayon Sports izakora ikosa rimwe rito gusa ryo kugwa munsi y'urugo hakaba ikintu cyo guhuzagurika ubundi gahita yizanira abantu ikavuga tuyu turamwizeye si ukuyobora ekipe gusa arashyiramo amafaranga nicyo kintu RGB yicaye itegereje nicyo kintu yicaye itegereje ari irarekereje hari abantu baciye inzira ya ministeri hari abantu baciye muri ministeri baciye muri ministeri yo ngiyo baragenda barategura batanga n'amafaranga bagira uko bigura cyangwa se bagira ibyo bagura bagaragaza ko bashaka kuyobora ikipe ya Rayon Sports ibyo nibyo twarabibabwiye ariko uyu munsi inzira zanyu zirafunze inzira zanyu bazifunze inama yamaze kuba uribaza ngo iri kwemeza bande nubundi nkuko twagiye twicara tukabyifuza tukerekana ko ari icyifuzo dushaka bamwe mumena za Rayon Sports ariko nabo haraza kuba ariyo kondisiyo turaza kuyigarukaho bamwe mumena za Rayon Sports haraza kuba harimo kondisiyo kuyobora ekipe ya Rayon Sports ntabwo baraza ko bafite Rayon Sports ijana ku ijana kuko twaje gusanga ko ekipe ya Rayon Sports ntabwo umuntu umwe yayibyimba cyangwa babiri kubw'amahirwe rero kubw'amahire hari breaking news niba umuntu umwe atayishobora ekipe ikaba ikeneye kampani runaka n'urugero irinvestamo wenda miliyoni ijana kuri sezo magana abiri magana atatu magana ane magana atanu izo miliyoni zigashyirwa somewhere ibyo bintu narabibabwiye nabivuze ndi nimero ya mbere zigashyirwa ahantu somewhere bakazifata bakazitereka kuri banki imwe y'abanyakenya rimemba narabibabwiye ibi bintu nabibabwiye kera njye amakuru mba nyicaranye za ndani uyu munsi wa none abo mwabyumvana mwibuke mbabwira banki y'abanyakenya ya KCB narabivuze numva abantu ntago babyemera ahantu baravuga ati keretse ngo niba ari inzozi zawe wifitiye ngo niba ari indoto zawe wifitiye ngo nawe ubundi ibyo ngibyo iriho ariko bro Rayon Sports tuba tuyiri hafi hanyuma rero aka kanama kicaye kamaze kwemeza ko hagati ya Paul Muvunyi Gacinya Chance Denis rumva Tadeo abazagura imigabane muri ekipe ya Rayon Sports abazagura imigabane muri ekipe ya Rayon Sports bagomba kuturuka muri abangaba abazemererwa kugura icyo gice turakigarukaho ubwo rero itariki tuzamenyeraho inama ya Assemblée Générale turayimenya muri iki cyumweru itariki ubwo kandi biraza kuba bihuye n'itariki y'amatora nabyo turaza kubimenya muri iki cyumweru itariki ya Assemblée bitarenze kuwa kane bitarenze ku munsi wo kuwa kane bareyo muri tayari bitarenze kuwa kane turaza kuba twabimenye amazi araza kuba yivanguye n'amavuta niyo si niyo mvugo ndi gukoresha muri iyi minsi amazi kwicangura n'amavuta ibintu biraza kuba byacayutse turaza kuba twavuye mu gihirahiro ibizakorerwa muri iyi Assemblée uwo bizemeza ubwo ibyo twagiye twabiskipinze hanyuma amatora ya Rayon Sports uburyo azakorwamo nabyo biraza kwigwaho uburyo imigendekere yayo izagenda ese abazatora nibandi kuko uko kwezi kwa cumi ko uko bigaragara isosi yahiye ibintu byacyushye uku kwezi kwa cumi gushobora kutaza gusiga amatora atabaye uku kwezi kwa cumi uyu munsi turi tariki makumyabiri kugeza tariki makumyabiri byibura n'enye kugeza byibura tariki makumyabiri n'enye turaza kuba twamaze kumenya matokeo amatora azakorwa gute abafana twebwe tuzayagiramo uruhare gute ibikorwa bizagenda gute icyo ntago turagitindaho hanyuma mu minsi ishize nababwiye ko akarere ka Nyanza
na Skol. Inkuru reka nyivuge mpagurutse. Reka magarare. Nawiye ko akarere ka Nyanza na Skol hari byo bagiye gutanga muri ekipe ya Lyon Sport. Hari byo bagiye gutanga muri ekipe ya Lyon Sport. Babanje kuvugana na RGB. Niyo mpamvu iki kintu cyatinze bari bategereje go ahead bazahabwa na RGB. RGB irabwira ngo mugende mukore inyigo yanyu, mugende mukore umushinga wanyu, muzaze mutwereke mutumurikire turebe uko uzabuteye. Skol nayo nababwiye ko yongereye Lyon Sport amafaranga cyangwa ko igiye kuyongera amafaranga, ariko ntabwo nayo nababwiye ingano Skol izongera Lyon Sport. Akarere ka Nyanza ko ayo kazongeramo ndayababwira, ndayafite, ndayicaranya ngaha kuri papier, ariko reka twibande kuri Skol. Skol nkuko nayo babwiye ko Lyon Sport ni ikipe ihenze, ni ikipe isaba byinshi, ni ikipe ikomeye cyane nkuko tubona amakipe akomeye za Simba na za Yanga. Ntitubone muri iyi minsi ngo nuko ibintu byanze, ntitubone ngo nuko twari tumaze ibihe mu cyaragati, kandi nabwo wa mucyo nababwiye uzarasira ekipe ya Lyon Sport uyu munsi mwatangiye kubona bifuje gufata Lyon Sport en charge. Bwene mwango en charge ubyume ngo ijana ku ijana, ijana ku ijana gusa se cyangwa igihumbi ku ijana bifuje kuyifata en charge ngo bayifate buri kantu kose Lyon Sport ikeneye Skol iyifate. Ariko Skol igeze aho niba ari amakenga yagize, niba yarabonye ko ibikorwa byayo ubwabyo ari byinshi, noneho kugeraho ikipe nka Lyon Sport ikeneye kugendwa hafi umunsi ku wundi ubuzima bwayo, ikipe iba igomba kubabwa hafi, babona uko bisa kose batabishobora. Bafite business zabo, bagomba gukorera marketing, bafite ibikorwa byabo bitandukanye, bagomba gusupportinga gukiraho ikipe ya Lyon Sport, ntabwo byaba ari bibi. Ariko barebye babona ntabwo barayibyimba yose ngo bayibyimbe ngo bakomeze na business zabo. Baravuga ngo bashaka indi proposal. Muri Lyon Sport hamaze iminsi ari kuba inama nyinshi, yaba ababo mu mena, yaba muri special team, hari abo muri special team babigizemo uruhare. Ndabababwira ahangaha nubwo bwose akiri ni ibintu bikiri muri process, ni ibintu bikiri gutegurwa, ariko ari muri special team babigizemo uruhare. Skol iravuga ngo ntabwo tujye gufata Lyon Sport en charge ijana ku ijana. Icyo twakora ni iki? Ni ukwifata 50% ku ijana. Iyi 50% ku ijana ibingibi byatekerejwe gukora, batekereje kubikora muri sezo ishize iyi ngiyi ya Fidele asezereyemo. Fidele buriya burya yari yize intuze ebyiri, yari yize uburyo bubiri bw'ahantu azakura amafaranga. Hari abantu bazi ko yari yize amafaranga azaba kuri Stade Amahoro gusa, hari abantu bazi ko yize amafaranga azaba ku bibuga, ariko burya na Skol yagombaga kubereza miliyoni 500 mu ntangiriro. Izo miliyoni zikagenda zikadepozwa kuri banki runaka, zikazajya zemba abakinnyi b'ikipe ya Lyon Sport mu gihe andi mafaranga ya Lyon Sport yakererewe kuza, nk'ayo bibuga yatinze kuza, ntihagire ikibazo na kimwe kibaho. Skol sinzi uko byaje kugenda, we na Fidele ntibabyumvikana neza, umushinga ntiwanoga. Fidele yagiye ku isoko agura abakinnyi b'ikipe ya Lyon Sport benshi, yaguze abakinnyi benshi, abaha n'amasezerano maremare, abaha n'amafaranga menshi. Ikintu cyitwa ikigega cya Lyon Sport amafaranga ashyiramo. Uyu munsi wa none niwumva hari umuntu wicaye akavuga ngo Lyon Sport ngo mu isanduku yayo nta mafaranga ifite, uyu mwumva unavuga ati kuba nta ifite nta kibazo, kuko yarayakoresheje. Umwenda wa miliyoni 400 Lyon Sport uyu munsi bavuga ko irimo ntabwo ari miliyoni zo muri iyi mercato. Lyon Sport yari ifite amafaranga yari yarakorekse, yari yaratanzwe n'abakunzi ba ekipe, hari ayo yari ifite mu sanduku, hari ayavuye muri za special team, na hehe niyo mafaranga yasinyishije abakinnyi, ntabwo yari menshi. Niyo mpamvu hari abakinnyi uyu munsi Lyon Sport kibereyemo ibirarane. Uwo mushinga wa Skol na Jean Fidele buraferinze. Ndabizi ko no mu gihe cyo kwegura mwaje kumvamo n'akantu kakuka katameze neza, bamwe bakavuga ngo Skol ngo be, kuko twebwe hari amakuru ari muri Lyon Sport yacu tutazanga ngo tubabwire, hari amakuru abari murera baba ari muri murera tutavuga, yaba arayo kuyikasa.
Skol ibonye bidashoboka iravuga ati okay ntacyo. Uyu munsi wa none ibintu zaratangiye. Aya makuru nari nayabarariki. Ikiganiro na uploadinze cyangwa igitondo nagishyizeho saa 10 hafi n'ebyiri n'igice za mu gitondo. Kuko nakirikodinze saa 8 z'ijoro. Tsesengura Rayon Sport mvuga ubwiza n'ubukaka n'ubushongore bwayo. Mvuga technique na tactique z'umutoza abakinnyi uko bihagaze. Nibyo kiganiro cyagucitse utacyumvise. Numara kumva ikingiki kiri hasi y'iki. Umanuka ugenda ucyumve. Uraza kucyumva neza wumve ubukaka bwa Rayon Sport. Skol yemeye gufata Rayon Sport a igice kimwe ikindi gice kigasigarana abantu runaka. Abantu bagomba gufata iki gice. Abantu bagomba gufata iki gice rero. Wakwibaza ngo ni bandi. Uyu munsi nama ziri kuba kampene ziri gukorwa. Ntago dushaka ko cyangwa se ntago bashaka ko undi muntu uvuye pembeni. Uvuye pembe uvuye iruhande. Udasanzwe ari muri ekipe ya Rayon Sport. Aza kuba yafata iyo myanya. Kuko wenda kuba bafata iyo myanya ni inyungu za ekipe. Ko of course barinvestamo ifaranga zabo cyangwa baramenamo amafaranga yabo. Ariko nanone ugomba kumenya ngo ese waguze umwanya ninde. Umupira wumva gute. Rayon Sport ayizi gute. Ku bw'amahirwe yo byaje bita bihurirana n'uko imena zimaze iminsi zihari. Hari abari muri special team bahari. Nubwo ko Skol nifata icyo gice cya 50% haraza kuba sigaye indi senkane. Abantu baraza kuyenda bagasaranganya. Urumva zaba indabo abari twahuze twifuza. Tukabona ngo ikipe ntabwo yatwarwa n'umuntu umwe. Wenda uyu munsi twari dufite icyizere cyo kuba imena zishobora gushyira hamwe tukabona abagabo nka bane. Wenda akaba hakwiyongeramo n'umwe wo muri special team bagafata ikipe bakayibyimba. Ariko nabo barategura pe turabemera. Nge nuko amaze kwibona uyu munsi Rayon Sport ikwiye kuba iri mu maboko y'abantu nka bariye. Skol nayo irabemera iraba ngo twe turabatekerekeraho miliyoni 500 murafungura konte muri KCB. Ibi bintu byarakozwe nanone nabitangaje ku ikubitiro. Miliyoni zirenga 300 cyangwa 500 zishyirweho zijye zihembwa abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sport igihe amafaranga ava ku bibuga yakererewe. Ibi bintu sinabivuze ababyumvise barabyumvise. Hanyuma abasigaye ni babiri ni batatu ni bane. We nta umubare runaka namwe muraza gusaranganya iyo senkani isigaye. Iyo senkani isigaye babandi bitwa ba coach Gael bashaka kugura share muri Rayon Sport. Babandi batandukanye baba baraho ngaho bumva bashaka kugura share ubu ngubu baraza guhabwa ikaze. Kugura share ntago biraza kuguhereza ubuyobozi bwo gutanga ijambo muri ekipe ya Rayon Sport. Wo urashoramo imigabane kuko uzi ko uzunguka mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Akenshi bigendanye na business ukora niho abantu baraza kugendera. Ntabwo uwashyizemo share wese biraza kumuhereza uburenganzira bwo kuba afite ijambo rya nyuma ku bikorwa muri Rayon Sport. Cyane cyane nko kugura abakinnyi ibyo bizaba bifite ba nyirabyo. Iki ngiki nicyo Assemblée Générale izicara. Hagomba kuba hariho CEO muri ekipe ya Rayon Sport. Utavuye kuri ubu butaka CEO wabimunurije. Uvuye i Burayi uvuye kuri ibi ngibi byaba namenye Patrick. Yego nawe abikora neza ariko no haraza uwabihuguriwe uhembwa amafaranga menshi. Aza afata ikipe ya Rayon Sport ayikure ku rwego rumwe ayishyire ku rundi. Ibi ngibi twumva ngo ikipe ngo yatinze guhemba ngo yaguze abakinnyi ngo yakoze inyigo nabi. Uyu munsi wa none ikiragano tugiye kujyamo. Rayon Sport ni yigura umukinnyi akaba flop. Ubwo nyine uwo nguwo n'uwo kuba flop azajya ari uwo kuba flop. Ntago izongera guhangikwa. Kandi izaba ifite CEO ifite n'amafaranga. Uwo mu CEO ni umuhuza mbese ni uzajya agenda control ubu Rayon Sport igiye kuba company. Ni uzajya uyihuza n'iyo Skol yaguze iyo migabane 50% ayihuza nabo bafatanya bikorwa ndi bose basigaye baguze 50% hanyuma bigire hamwe uburyo ekipe yaba ikomeye. Ariko izuba rigiye kurasa. Narababwiye ngo ibihe turimo by'amadidane tumazemo iminsi ndi kureba imbere nkabona urumuri nkabona izuba rigiye kurasa ekipe ya Rayon Sport.
abahetazi bayanga narababwiye ngo uko mukomeza gutsikamira ekipe runaka cyangwa suko nawe ubwawe uri kumva iki kiganiro niba ufite abanzi wahamagara niwateye ngo uhayikiraka woje uvuga ngo bose barame kandi wowe ntubatekerereze nabi ubundi bazabone kugira neza ku imana izakugirira bareba nuwango yo ufashe umuruka mu pyinagaza nawe niba uri kumva iki kiganiro hari umuntu pyinagaza wumve ko uba wibukije imana imana irazi kareba agahinda ko umuntu ikazi kaka ikakamuhoza bimwe na rimwe uwo muntu kaza kwisanga ashobora kuba ari no ku rwego rurenze urwayo wowe wewe wamupyinagaza wamupyinagazaga ukaza kwisanga ari ku yindi level irenze level uriho ari wewe wamupyinagazaga Rayon Sports rero nyuma y'iminsi myinshi y'amadidane y'ibibazo dukondwa dukubitwa inkoni z'ubuginga ekipe imwitegura ibintu byayo batwica uko bashatse uyu munsi wa none Rayon Sports igiye kumanuka hani Kigali None tuve no ku bintu byo mu Rwanda. Iyi ekipe ya Rayon Sports iraza kuba ari ikipe yo ku rwego rwa Afurika. Bagiye kubaka ikipe ku rwego rwa Afurika. Uve kuri bya bindi Fidel yavugaga. Ngasha ariko nawe Fidel yari yabikoze bro. Tujye twemera nubwo wenda ya imyaka ibanza yari yamubereye impfabusa ariko bari ko tubyita wenda twayemo igikombe kimwe ariko Fidel ekipe ya Rayon Sports yari yubatse bro. Mon cher yari ikipe ikomeye. Ikipe dufite uyu munsi ya Rayon Sports irakomeye Fidel yari yayubatse yari yayihandiye ndonje yavuga ngo ngarashaka kugera ku ruhando rwa Afrika ewan yari yagerageje yari yamenye banki yari yamanuye abakinnyi uyu munsi Rayon Sports ifite umukinnyi umwe babiri babiri kuri buri mwanya ikiganiro cyabangirije iki ngiki uze kujya hasurumba ubusesenguzi bwose bwimbitse kuri ekipe ya Rayon Sports hanyuma rero ikipe igiye kubakwa uko nguko ubona za Simba zimeze ba mode ujibaje bagashoramo none Rayon Sports iraza kubifita umwihariko score iraza kubira aho ngaho ifite amafaranga ishyiramo ari fixe ahoraho izi nyungu ikuramo ubundi score abenshi baje bifuza ko yanayifata ijana ku ijana ariko yarayirebye ibona ni ikipe isaba byinshi ni ikipe ikeneye abantu b'abanyamupira bagomba gutegura iravuga ngo twereka dufatemo senkani nabo basigaye bazafatemo senkani muri abashaka gufatamo senkani rero hari abari muri special team ubwo ni tuvugamo special team murumvamo abo ba se muvuge akenshi yo muvuze numva mumbwiye ati ntukanye uvuga uwo muntu ariko reka muvuge abari muri special team harimo abitwa ba Kalisa harimo abitwa ba Uwezu Jean Fidel ari muri special team gusa uretse ko uyu munsi ntekereza ko we atahitagaruka muri ekipe harimo ba Munyakazi Sadat harimo nabandi Abo bose ni abantu bazakompeta kugura shares muri ekipe ya Rayon Sports. Hanyuma imena nazo nyina barimo murabazi. Hanyuma rero bari guteganya kubaka ama apartema y'ikipe ya Rayon Sports. Ama apartema y'ikipe ya Rayon Sports. Barashaka gushyiraho sustainable solution. Cyangwa se igisubizo kirambye kuri ekipe ya Rayon Sports. Apati yo kuvuga ngo ifitwe na score harabaguzemo imigabane uyu munsi umuntu wa guzemo share muri ekipe igihe kimwe ashobora kubyuka akavuga ati ndumva ashaka kuzikuramo akaba yagenda bashaka gushyiraho sustainable solution Rayon Sports bayubakire ama apartment byibura ku kwezi aratanga miliyoni 60 cyangwa 70 abantu bayakodesheje niba ari inzu z'ubucuruzi niba ari amaroje niba ari iki abari aho ngaho aya ekipe ya Rayon Sports ay generatingamo miliyoni byibura 70 ibyo bikorwa byose bikeneye CEO yaizo miliyoni 70 zizajya zita zijya kuri konti ya Rayon Sports izaba iri muri KCB narayivuze aya ngaya niyo mafaranga azajya ahemba abakene nubwo ko ekipe ukuntu igiye kubaho zanzuzo twari dufite ngo ikipe ngo nta biro igira ngo nta bisi igira ibyo ni ibintu bigiye kuba amateka RGB yamaze kubiha umugisha Amaze kuvuga ngo mwe mwicare mwiyoroganize muzana abanyu natwe dufite abacu ariko twebwe abareyo ibingibi ni twebwe biri mu maboko niyo kuvuga ngo ministering tuzaniye barunaka ngizanyaba ngibakuya oya twebwe nibashaka bavuge ko twacutse twakiye mu bihe bibi tuzi uko bishaririye ibihe byiza tubigezemo ntago ari byo byatunanira abatubabarire baturinde abantu baturutse pembeni Ibi bikorwa byose rero iki cyumweru tugiye kujyamo
mbere yuko tujya mu matora turaza kubibona turaza kubona Rayon Sports mu isura nshya isura nshya mbere Rayon Sports turi kubona ni mu kibuga Rayon Sports n'urwembe irakata irabaga umuhisi n'umugenzi mu kibuga n'urwembe irakina aya ma equipe yo ku butaka bw'Inyarugenge azayumva hari umuntu nabonye agiye muri comment ngo hanga ariko ngo nawe ngo ngurakabije ngo bugesera yarushije Rayon Sports tavuga se uyu muntu yarebye umukino nyine niba ukina n'ikipe ntago nayo iba yikoreye amagi nayo igomba kugupressing hahandi kugupressing ari kwataka niho bonera koko niba ukomeye igomba kugushota kenshi kugira ngo urebe kufite umunyeza amukomeye bagomba kukugiraho kenshi kugira ngo urebe defense yawe se kukihagaze gute aho rero ni naho duhera tuvuga ko Rayon Sports nyine ikomeye nonese wakira n'ikipe itakwataka itakugeraho ukikomanga mu gatuza ngo ngurakomeye ikipe yose je gukina Rayon Sports turabizi kiza yakaniye iza yabishyize ku rundi rwego ariko ku munsi w'ejo rwose ntago byakoze hanyuma rero ibindi bikorwa biteganijwe muri ekipe ya Rayon Sports muri iki cyumweru tuzatangira ku munsi w'ejo kwa mbere turaza kumenya niba twe tuzakomeza shampiyona cyangwa se niba izaba postponed nibizasubikwa uretse ko ku mavubi ya cyane yahamagawe nababwiye ko dufitemo abakinnyi batatu Runi Haji ndetse na Ombolenga nuvuga ngo imikino ya cyane ntago ari imikino twavuga ko twakuririza ngo dukabirize tuvuge ngo ni imikino irahagarika shampiyona kuko urwego iriho ntago ari urwego rudasanzwe ni imikino yombi tuzakina na Djibouti ahangaha i Kigali ahangaha i Kigali rwose ngiyewe ndumva shampiyona iraza gukomeza Rayon Sports turakomeza tube mu mavuta niyo yabura imikino ya gishuti tayari ejo kuwa mbere hari statement nyinshi zizasohoka nibwo tuzamenya uko bizagenda hagati y'amakipe yatanze abakinnyi benshi muri ekipe y'igihugu harimo za AS Kigali zabatanze PR Police Leo hari n'izindi kipe zagiye zibatanga nyine nibwo tuzamenya ku munsi w'ejo icyemezo bazafata ariko reka mbabaze mbanze mumbwire iyi Rayon Sports igiye kubakwa mwe murayumva gute mujye muri comment muterekemo mumbwire iyi Rayon iraza kubabaza bakeba cyangwa na cyane ibindi bindi mujye muri comment mumbwire mujye hasi we bitinze kuba ariko aya ngaya akaba ari amakuru maranye iminsi nabandi bamaranye iminsi gusa umuntu akaba yarakiye akurikirana fresh kugira ngo tuzayabahe neza mu buryo bwuzuye nk'ubu ngubu reka turebe gato gabani izagurwa ibizubakwa abazahabwa shares ko zizaba zingana umugabane shingiro ifatizo y'umugabane byose ibingibi nzaza gukomeza mbikusanye mbi collecting kabisa kuburyo ibindi biganuro tuzakora mu minsi iri imbere nzaba mfite details zose zuzuye ubwo rero nguko uko biteye mbere yuko amatora rwose ajya kuba muri ekipe ya Rayon Sports tuzaba twabimenye ibyo gushaka kutuvangira kutuzanira abantu tutazi iyo baturutse oya ntibatuyobye uyu munsi wa none twamaze kubona ko insinzi irategurwa noneho si ibyo gusa abayitegura uyu munsi turabafite bari gutegura prime yaratanzwe kuri izi matche zose Rayon Sports imaze gukina kuva kuri match ya Gasogi prime yabaga yatanzwe n'ejo yari yatanzwe abakinnyi mwabonye bitwara neza foringanye bamukubise ikintu cyitwa ifaranga kuri KPS abarimo ba Iragwa Haji kipe ikunzwe cyane ni kipe ya Rayon Sports iyi kipe igomba kubibayeho neza ubwo rero turakomeza tubikurikirane step by step zose bigende neza ubwo rero abareye mukomeze mu byini insinzi ya Bugesera kandi ntago birangiriya turaza gukomeza dutsinde ama ekipe arayumva kipe zizayumva babandi bivugishwa gango nwe kuri Rayon Sports ugafata mikoro ukitesha agaciro ubwa ugatesha agaciro n'ikinyamakuru ukorera ukavuga ngo abanya Senegal ngo Rayon Sports ngo yarapfunyikiwe
mwongere mubivuge, mwongere mubigarukeho, mvuge ko yapfunyikiwe. Yes, ngayo nguko reba kwa koze subscribe niba utarayiko ruterekeho niba warayikoze urumuntu mutaramu hanyuma njyewe nari tuyishime Gilbert reka mbashime niba nyikiganiro kora kuri like share comment igitekerezo cyawe ngiye mbagihaye ikaze igihe cyose cyane cyane kunyingura naka tuba tumaze kugaruka reka rero nkomeze mbifurize kugira ibihe byiza cyumweru cyawe gikomeze kigende neza ibiganiro byo ahangana ntabwo bijya bihagarara ciao ciao naho mu yandi makuru.